Icyo gihe mwarimu mwobo warapfundikiwe n'agahinda kuba hari ukubara ubukeye mu Rwanda babona mupfuye ugacuka iwacu umuco waracitse mucutwa n'imitsi mucika intege sinakwibagirwa ubuto ngo nibagirwe rubandi batanya sinakwibagirwa ubuhanga n'ubushishozi nabigizemo ihene mbi zirisha muzanyu banuza kwiba no kubabeshya ubusambanyi bwigomeke nari mbacitse habuze kato Mubashye Imana mu migitsure mugira umwana mu ndidapanzi mwagize ubwuzuzanye mwimikubwiye mpanozwa urukundo mbashimire nteko nta kintu mfite kibakwiye abanyoshyaga bari he k'ibigare by'abatamasha ndabashimira cyane babyeyi mwe mwanze guteba mukanahatana mukisenyurira muri njye kugira ngo nzabe umugabo dore intambwe zo ntera nimwe iyi mpano mbahaye banyure agaciro ko mfite nimwe nzababa hafi uko nzashobozwa mufashe Imana mu buzima niyo mushaje muduha inama zikatugengera imigirire Nicira banezaga zaramize ziraci bashaka kundisha agaciro bancira imanza z'urudaca mu bacecekesha bose kuko isi irasarura nawe ijuru rikarumbya y'amaboko y'abagome haracyashyugumbwe adatuza barashyashyanira bose ku nkorera ishyano bitwaje amasano n'imibano iduhuza urusaku rw'abaseka rurenze cyane urw'abansekera n'iyo ndimo nzira banyegera baninira ariko Imana irantabara Nikumira, ahubwo iranyebura, inyereka inzira, nkagira aho ngera, rubanda barakuzengereza, bakakuzengurutsa inzigo, njye ndashima Imana igenda, inturi yo mizigo, banyise umutwaro, banyima agaciro, banyima ibyiciro, mansiga munzarwe, miseke ndarwana, bana. Reba aho ugeze wibuke ndurusoro mu nda yawe ma wibuke ibise naje ku isi ndira mpozwa ni uko umpaye ibere ryawe data mbonye tuyu mwana ni umudahigwa urwo rukundo rwanyu nanjye nzarusigasira nzabahura hafi nzababera ishami ryera umugisha wo mu mpa buri gihe niwunyobora kubabona biranyura mukanyi bakamwuzuzanye mubahana mu nkosora kandi mutajo mwe mwungirije imana ababubuze kare baragowe n'igihe nzaba ntababona ngenzi neza yuko roho zacu zizongera guhura twishimye birenze kuko ijya mushaka mwari kundeka cyangwa mugakuramo inda ryanjye mwari kunjugunye cyangwa mukantererana mwarahanganye ibihe bihinduka mureba munyisenyuriramo ngo nkunde mbe umugabo mushatse inyungu z'ibyo mwakoze njye napfa ntazo ndabona gusa imana izabahembe